Radar, mumeze muti amakuru ndi kumva kuri Christopher ngo yagambaniye umupolisi ayo makuru ameze gute naho kubakobwa ari nisano nabwiza kabusamba mbona bacheke bya Christopher si bimaze igihe bya Christopher bana ba actually mu mwaka washize Christopher ya ngo yafungishije umupolisi ndetse baranamwirukanye ndetse n'umupolisi yaranyije n'igihano cye hanze yagenze gute se yamwatse rusko eh iyo nkuru nayo nayuzi nubwo ngo ngo hari umupolisi ariko iyo nkuru uhita bumva ko harimo ibintu batavuga nyine ngo hari umupolisi ngo waramuzengereje nga mwaka amafaranga umuntu umwe rero nga mwaka gayiki nyine niho uhita utinya tofabura nabwo wasanga nabwo wasanga tofana perimagire kwavugaga ngo Christopher yari yujuje bikore ibyangombwa byose umupolisi aramuzengereza ntabwo bishoboka mu Rwanda uko byagenda kose ari cyo yamufashaga ngo Christopher ngo yafotoye amafaranga arayamuha amaze kuyamuha nibwo yahitaga mu teza abandi bapolisi nyine ati dore maze kumuha amafaranga ameze gutya umupolisi waramufunga bamukatira umwaka baranamwirukana mu gipolisi ndetse yaranafunguye ngo barihanze abanzi benshi bagira ingeso Clément na amaperime bagira ntabwo ngombwa bagira abanzi benshi bitwa ko batse amaperime batwarira ku nkongomani abantu batinyutse bakajya gukorera perime ko byoroshye hari ku kibuga bakorera perime abantu benshi bahari basiga babyita Merci Kagame parking ise kibuga aho bavuga ati kabisa ntago abantu bakira ta perime ari benshi ariko ntago urajya ahantu habari gitaramo ngo re parking uko nibimeza imodoka ibihengamye indireba gusa kuna banze ba parking ese parking barayikora ariko amunganye nzajya kuanaliza parking y'abahanzi urebe ko amapina ringaniza uzagenda ugerageze uyihengeka uyishyira hejuru ya brodire ariko njyewe ndashimira abastari bemeye icyaha bakajya gukorera amaperime kuko iyo nkuru naje kuyikurikirana ndacyayikurikirana n'ubu nubwo narayisohora kubera ko byibura birasaba ko nsura site zitandukanye zo mu bice bitanu bigize igihugu amajyepfo amajyaruguru ibirasirazuba irengerazuba no mu mujyi wa Kigali site ya mbere nasuye ni umujyi wa Kigali nakoresheje site ya Norvège nigeze kujyayo bari gukora ibizami nganira n'umupolisi ushinzwe gukoresha ibizami bura kuri buri site aba hari umwe mu bakuri abandi nyine ambwira ko abastari benshi mu Rwanda batagira amaperime batagira ibyangombwa arambwira ati fata ku mavuta nawe nibuje ndagushimiye mbikuye ku mutima uzagende umbere umuvugizi ubwire byamamare bagenzi bawe baze bakorera amaperime kubera ko gukorera perime ntago birenze nko kurara ijoro wandika indirimbo no kurara ijoro shootinga no gutekereza ibyo uzasohora umwaka uta ti perime kuyikorera n'umunsi umwe ukayicyura ndetse ikintu namushimiye yahise anyereka agenda yanditsemo ibyamamare byose bimaze guca hariya Norvège kubona perime uwitwa Nyatso yarahaciye akorera perime Young Grace yaraciye akorera perime. Amakuru yamaye Emrene yaraciye akorera perime. Uwitwa uyu DC Clément niyo yakuye perime. Nanjye niyo nakuye perime. Uwitwa DJ Brian mushimire cyane. Nawe niho yakuye perime. Abantu basigaye bakiri gutwarira ku nkongomani. Batwara bango, batwara sakino. Bagiye bakiga amategeko y'umuhanda bakajya gukorera byangombwa ko. Urajya kuba ku ngomanzi buri yarabanzi benshi bafatwa bakamara iminsi 5 kubera ko samperime urumva iyo bagufashe samperi mu bundi ni iminsi 5 ufunga iminsi 5 ugatanga amafaranga 250 bagafunga niyo modokari warutwaye iminsi 5 abenshi rero bapeveri iyo minsi 5 ikarinda irangira tutabimenye bari ku mavi bari gusenga ati mane ibaze none no krema bimenye ibaze bata ko mavuti ibaze punda bimenye none ko mfungiwe samperi me ari nuheza nta yeme ko mufata ntabwo ari cyo kirenze rero ku kuri samperi buri ikibazo kiba iyo ugonze umuntu iyo ugonze umuntu ukagenda bakubara nkaho umwishe ubishakwa bigezo wabigambiriye none yadapfuye baba ari cyaha bita ubwinjira cyaha bw'ubwicanyi bugambiriwe eh nicyo kibi cyapeni buri nanye kera nagendaga ku ngongo bane ariko umuntu ansobanuri iryo tegeko umva buri ya traffic ntago yazadufasha ko traffic dukorana nayo mu buzima bwa buri munsi mu myidagaduro byihariye byaba ari sawa byihariye se kubera iki muhanzi se aruta umunyarwanda reka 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 ahubwo wenda ubukangurambaga bakora nubwo gukangurira abahanzi kuva muri izo ngeso mbi zo gutwara ibinyabiziga nta maperime kubera ko umuhanzi wese umaze kugira agafaranga umanzi ukoze hit turabizi ikintu cya mbere ahita agura n'imodoka